Welcome this to the Emirates, Emirates Stadium. Hi, everybody. Today, we're here. Ndagushimiye kandi nkwaye ikaze wowe ukurikiye Love TV bena mbendanza kwakira mugenzi wanjye Gentil Elade nanjye ni Patrick Habs niko maze kumenyera iyi ni Love TV televiziyo y'Abanyarwanda igaruka ku buzima busanzwe bw'ikipe ya Arsenal maze kwimenyera cyane cyane rwose yeah. So muratwihanganira ko tumaze iminsi tutagaragara imbere ya kamera tugira amakuru tugezaho muri izi gihe twari turimo na mbere byoroshye yego twari turi mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata Ndicho mara kimwe mu kidana kane yego cyane twa turi mu kimwe cy'icyunamo kandi dukomeza kwihanganisha abagizweho ingaruka mu buryo buri physical na mental ya komeza kubihanganisha cyane tugafite ku mutima turabakunda cyane ya so tudatinze rero tujyogera ku kipe Arsenal ayifite amakuru menshi cyane ariko nkuko mubisanzwe mudukurikira ku mbuga zacu muri kubona hasi kuri Instagram no kuri Facebook amakuru agenda azamuka buri munsi kanya buri saha uko hagize amakuru acaracara amakuru agenda azamuka ababasha gukurikirana izo mbuga ya tunashimira na media officer wacu rwose mu minsi iri imbere muzagenda mumumenya ukuntu ewa amakuru muzamushinje sindi amakuru yari aba kuri Instagram na Facebook unamushaka kuzamwandikira kuri WhatsApp ajya kohereza so tugiye kureba kuri match ya Arsenal na Slavia Prague tugiye kureba kuri match yo kuwa kane wabanje yego match yarangiye igitego kimwe kuri kimwe igitego cya Nicolas Pepe batwikira ku moto wa nyuma cyane igitego cyababaje abafana benshi ba Arsenal turi mu rugo kumpinduka umutoza yari yakoze zo kuzana n'undi Pepe ariko abantu benshi bavuga ko Pepe yari yabanje hanze ariko nyine ndi kuvuga ku muntu yinjiyemo na Aubameyang Aubameyang ama pasi nziza cyane rwose ubona ko yatanze imugoye yari kuyito yase kwimuha yayitanze ari jene igitego turakibona baratugombana tugarukaho byinshi cyane kuko dufite ibyishimo byinshi nk'abafana Arsenal ko match ya nijoro Match twatsinze ibitego bine ku busa. Igitego cya mbere cyambabaje. Impamvu cyambabaje iyo aza kuba atari muroroshye. Ikintu cyiza cyanshimishije ni uko hagitaho akanya mu gihe abantu bakiri gushidikanya ngo barayibye. Pepe bakora nyine bya bindi twita ngo ni pepinyo ahita akora ubupepinyo. Yahise akora ubupepinyo navuga ngo pepe. Arteta niba ari ukwivangira wabona kuri match ya Villarreal aramubanje hanze tu ntabwo wabimenya kuko iriya niyo kipe afite Aubameyang ntawuhari nkuko muri kubibona kuri Instagram ye yari yasizeho ko arwaye mu kamarariya kari kamufashe ngiye muri tuyivuze kare ngo yayikuye muri Afurika mu gikombe mu ikipe y'igihugu muri zora bari barimo dushaka itisi iyo malariya yayikuye mu ikipe y'igihugu n'iminsi amaze ari gukina si tubizi nyine ariko uko biri kose turareba abakinnyi bahari sebura tugaruke muri rusange sebura si mu rwego rwo kuvuga abazungu bakaba bareba ati nta malariya iba iwacu yayikuye iwabo muri Afurika akaba ari ubyivugira se si hari abari ku kazi erega no kubivuga ibyo ntabwo twabitindaho cyakoza hari ahantu hataba gitize igitego cya penalti ya Lacazette urivuga iki cya gitego ok ntacyo nabivugaho penaliti bigomba gutsindwa ahubwo ikintu cyatangaje abantu ni uko iriya penaliti bayikoreye yerekuye kuri wende ntabwo ndi kwibuka neza umuntu iriya penaliti uwamuhaye pasi yari yararebye uwahaye pasi Pepe yari yararebye so bivuga ko kunetwa kiri niwe wari umusifuzi wa match ko atabashije kubireba cyangwa na VAR itabashije kumufasha mu buryo bugiye butandukanye ariko uko byagaragaye mu mashusho nyuma iriya penaliti bari kubireba abantu badukurikiye yari yarariye uko biri kose ntabwo tubitindaho natwe batwe ibyo nyinshi hari nyinshi bataduhaye ariko reka twishime igitego cya Bukayo Saka igitego cyiza cyane amaze gusiga mwita ngo iki
Oya, sinza abanyamakuru no mission mwaho ngo ni Saki. Sakinyo. Aga kazina. Dance ball. Ora peti mu bica igitego mana mission ibi. Nawe uri kukireba aho nga uri kuri telefone yawe. Utabashe kukibona ari kukibona. Cyiza cyane cy'ubwenge. Kitego ewan sinzi ko nabivuga. Yeah. Ase nari yo afite meranje bitego bitatu gusa turavuga ati nanogere afite meranje bitego 20. I'm not sure if you're a captain. No kandi ngo iyo yasabwaga ko igomba gutsinda nayo bitatu. Yes. Yeah. Sinjye ugaruka ku bantu bakinnyi baje basubira mu kibuga cyangwa basimbura nako kuko twishimiye new contract. Ku comment z'abafana baje batandukanye. Kuna ni tutarayijyaho kuri Balogun. Waje mu kibuga. Yasinye kujya 2025. Yego. Eva Kusene bayibwiye ati bigiye kwanze. Oya na makipe 15 yose yamushakaga niko bivugwa. Akuye umutoza teta nkuko yabitangaje yahisemo kumwereka ahazaza y'ikipe ibyamuteganyaho mu ikipe ibintu bigiye bitandukanye nyine amwizeza byinshi ubwo igisigaye ni umutoza kubishyira mu bikorwa. Yeah. So yagiye mu kibuga arakina abona ko nta minota myinshi yahaba ariko n'umwataka mwiza pe bivugwa ko kuba yasinya n'amasezerano abara bakinnyi benshi bari hari imbere nka ba Kentia bashobora kuba bagiye Kentia ashobora kubigenderamo nawe yaje gusimbura rero simbere Lacazette na Martinelli peti wanjye rwose ngiye urasinzi kwiziye tuzi Martinelli maro ari byinshi na aho tutaraba kuri match nk'izo cyangwa turi bene match muri weekend tutafana ba Arsenal ko Arsenal atsinze itego bitatu kipe ya Sheffield United muri weekend. Match nziza match Lacazette nabwo yatsinze ibitego bibiri. Yego. Yeah, the need to go for Victor Berlin. Berlin, ni wewe bamuretse arashaka kugenda. Ni muzima nyine ariko bivuga ko ashaka kugenda ariko umutoza ni muzi buri utuntu tatema ari hagati gukora rotation katubifate. Je nabonye ikipe kuko nta makuru bari gucaracara kuvuga ngo bo Berlin ngo bimeze gutya ngo rya oya. Ahubwo rikabanze nyine bamuruhutse imikino myinshi y'umutoza. Nabonye ikipe iri kuza kuri match. Ndamubona rwose ari kugenda Berlin arahari ariko ibyo nabibonye nyuma match irangiye. Gusa tutaragera cyangwa tutari ku makomenti y'abafana watubwira byinshi byagiye bivugwa nk'uko byagaragaye namwe muri kubyirebera abakinnyi ba Slavia ntago bigeze ba cyo twakwita gupfukama uriya munota wo gupfukama bakora cyo twakwita nko kubahiriza ikirango cya Black Lives Matter. Ntabwo nabyo ngo bazi nje nabibonye kuri match ya mbere. Yego ariko ubu ngubu ho bitewe n'indoro Lacazette yabarebaga yari umurakare yarakaye yabigize ibintu biri personal abafana babyishimiye hari abagize ati Lacazette rwose ni goosebumps ni yabateye ikitwa gushagarira arayarakaye kabisa uyu mubingo hano we undi ati reka bakubite bibiri ngo byarangiye ngo byarangiye kirya gihe ati ikipe bayisoje ubwo yabarebaga iriya ndoro it was over after this. Undi ati ngati nakunze uburyo uburyo yarabari imbere mu ndoro isa kuriya ndabamirano kandi uko yabamize ubona ari igihe yabaye man of the match wa kuza kazi kenshi kapitene agomba kuyobora ikipe ibitego bibiri byiwe amaze iminsi ariko ayoboye imana Lacazette Laka Black Lacazette akora mukunda we aho siwandushe niwe number 9 ni number 9 nonese reka nkwereke amaze kugira uruhare rw'ibitego 25 muri iyi season aho ndi muntu ubifite muri Arsenal ushyizemo mu marushanwa yose Premier League Europa za muri Europa ntabwo ndabasha kubikusanya neza ngo mbirebe nako kuko icyo tuzi cyo duko ayoboye hari imbere kuko niwe mwatako hari aho kuko tubwe ngo aho bamenye ngo twamuzera Lacazette arahari Lacazette ni byose
turabibutsa ko nyene Arsenal izahitihura na Villarreal ya Unai Emery. Tukiri kuvuga kuri Unai Emery katugaruka ku kantu ka statistique gato ya kimikino 50 mbere ya match ya Liverpool idutsinda bitatu na Nia Sheffield. Yeah, starim. Yeah. Aho namwe muri kubireba muri kubasha kumenya iyo difference irimo aho ko ningana imikino 20 ningahe 25 ndatsinda 20 no mu imikino n'amanota 12 ni menshi ariko nanone yeah ari tatugejeje kure muri Europa unaye byara munani naye ko yageze finali finali yihe ha finali ya kuyi wenga bakubise oya ni wenga ni wenga tinisha nuzi atinisha Petre Cech yaramaze gutsinya Chelsea z'abanuzi azaba ni wenga ni wenga kazaba director is cyaba vuze ati hari umukinnyi wagaragaje itandukanye yo ku rwego rwo hejuru amwita Bukayo Saka ati uburyo yigaragaje uburyo yakinnyi bwa mufetari hejuru a petere ko numwa Bukayo ni hejuru ubundi usundi twakunda Bukayo. Yagize icyo atangaza kuri kubazahura na Arsenal. Yes. Ya yavuze ko amateka agize muri Arsenal ntagafite agaciro kenshi. Kayo agiye gukora muri Villarreal ayihesha igikombe kizaba tubera. Azaba ndatsinda Arsenal n'umukapoero. Dushaka twakomereza ku nkuru ya Yandera wari umaze kuvuga yanditswe n'ikinyamakuru Goal. Nicyo nimaze kuvuga. Dushaka twakomereza kuri inkuru ya Bukayo Saka na Bolasie aho bagiye muri comment ya Lacazette amaze kwandika ati well done guys, semi-final, here we come, proud of my team, those are for you, come on Uganda. Yeah, we're on fire, the big man quality, Yannick Bolasie, how come we're going the big man quality performance, champions. Dushaka twakwihuta kuri match za buri weekend. Muri weekend ufite match ya Forum, match ibanza twaraye kubise, iwaye cyane. Nyaya ngaya n'andatu tugiye tugeze. Tatu n'andatu. Nabonye tugiye dutsinda imikino isigaye twazisanga imyanya myiza. Ngiye umaze kubona hari ikipe hari itandukaniro. Kereka niba muri Premier League bararangije kugeza ingapo bakamanika ukavuga twebwe turimanukiye. Yes. Twigire mu rero. Titwamanutse. So. Twamanutse amaboko. Kereka niba bashaka kwihera amanota naho ubundi uriya mwanya wa karindwi uriho tute nta match nagomba kuwukorera gusa nabwo bizasaba amahirwe. Ikindi twakomeza tuvuga tugaruke ku nkuru rugari ya kera Granit Xhaka ashobora kuba umukinnyi wawe wa sezo. Wamenya ko match ya nijoro aciye kuri gatatu.
Ciao. We are Arsenal. No mercy.